turabashuje mu izina rya Yesu. Iki ni cya kiganiro mukunda muri benshi, ikiganiro cyangwa gahunda yo gusoma Bibiliya. Yesu ashimwe cyane, turanezerewe kuri uyu munsi. Ni ikiganiro cyangwa ni gahunda twihaye yo kuzajya dusoma Bibiliya izajya itambuka nyuma y'icyumweru. Yesu ashimwe cyane, turanezerewe rero dushoje gusoma igitabo cy'itangiriro cyangwa the Genesis. Uyu munsi tukaba dufite abantu tugiye kubazwa ibibazo. Yesu ashimwe cyane. Turimo turavuga ngo dukwiriye kwibikira ijambo ry'Imana mu mitima yacu. Iyo usomye Zaburi y'ijana na 19 ku murongo wa 11, Bibiliya tubwira ngo nibikira ijambo ryawe mu mutima wawe kugira ngo nagucumuraho. Yesu ashimwe cyane. Iyo twibikira ijambo ry'Imana mu mitima yacu bituma tudatembanwa n'ibyaha. Ubwoko bw'Imana muze dusome ijambo ry'Imana kugira ngo twibikire ijambo ry'Imana muri ibi bihe bikomeye. Reka tugiye gutangira iki gikorwa, reka dutangire dushima Imana. Data mwiza, Uwiteka Imana ikomeye, Imana ihambaye, turagushimiye murengezi wacu muri uyu mwanya tugezemo. Data tuguha icyubahiro, nukuri mwami Yesu, tugushimiye uburinzi bwawe, tugushimiye kuko abagaragu bawe bashoboye kugera ahangaha. Mwami ntabwo ari bo, ahubwo Nyagasani ni wowe ubashoboza. Data tukweretse iki gikorwa dutangiye, Uwiteka Imana ishobora byose, ni wowe watangije umurimo kandi ni wowe uzawusoza. Turakwingiza Uwiteka ubane natwe, Data naba ari twebwe, reka kubaho kwawe kuze kuganze kandi kugaragare muri uyu mwanya. Uwiteka mwami tuguha icyubahiro, twanze imigambi yose n'imbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu zishobora kurogoya iki giterane. Mwami turakwingize, reka kubaho kwawe ariko kugaragara. Mana twakiriye imbaraga z'umwuka wera, Mwana twakiriye kubaho kwawe muri uyu mwanya. Ngwino uganze kandi utegeke, ni mu izina rya Yesu Kristo kandi dusenze twizeye, amen. Yesu ashimwe cyane. Turi kumwe n'abagaragu b'Imana bamaze kugera ahangaha. Turi kumwe kandi bagiye bagrupize, bari mu matsinda 3. Ayo matsinda baraza kuyababwira kandi baraza no barababwira amazina yabo. Yesu ashimwe cyane. Tuzajya tubaza ikibazo, nitumara kubaza ikibazo hanyuma turi kumwe na moderator, turi kumwe nawe umugwaneza Giselene azajya adusomera aho ibyo bibazo bimaze kubazwa, aho biherereye, duhita tunasubiza n'icyo kibazo. Reka dutangire mu itsinda rya mbere. Tubahaye ikaze mu izina rya Yesu, nimwibwira abadukurikiye hanyuma mwivuge n'itsinda muturukamo. Murakoze. Amazina yanjye ni Gatete Didier, nkaba mpagariye itsinda rya Joseph kandi nshimye kubana. Imana yacu iguha umugisha. Turi kumwe na mushiki wacu hano abamagariye itsinda rya Yuda. Imana yacu iguha umugisha. Turi kumwe na brother, turakwakiriye mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Nitwa Mutabazi Benjamin, mpagariye itsinda rya Garisi. Imana iguha umugisha. Turi kumwe na moderator, tuguha ikaze umugwaneza. Urakoze cyane kuza kubana natwe. Wasuhuza abo turi kumwe. Yesu ashimwe cyane. Nanjye nitwa Mugwaneza Giselene, nkaba ngiye gufatanya n'umukozi w'Imana ku bintu gahunda Imana y'umugisha. Imana yacu iguha umugisha. Ngiye nk'ibisanzwe muri kumwe na Paul John. Imana yacu iduhana umugisha. Reka dutangire twihuse kugira ngo ducumuze uburyo umwete. Buri tsinda riragenda ribazwa ibibazo 10. Buri tsinda rirabazwa ibibazo 10. Reka tuhere ku itsinda rya Joseph. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo Uwiteka ategeka Aburahamu kuva mu gihugu cy'Ikarani agasiga umuryango w'inzu ye akajya mu gihugu Imana izamwereka. Imana yamusezeranye kuzamuha umugisha, iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yabivuze, ajyana na Sarayi umugore we. Ninde wundi muntu bajyanye? Yajyanye na Loti. Dusomere Itangiriro ibice 12 umurongo wa 4 twumve. Itangiriro ibice 12 umurongo wa 4. Yego. Aravuga ngo
Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse, Loti ajyana nawe. Imana iguha umugisha irekera aho ngaho. Reka tujye mu itsinda rya Yuda. Yuda, Imana itegeka Adamu imushyira mu ngobyi yo muri Edeni, ayirinde ayihingire. Imana imutegeka ujye kurya imbuto zo muri Edeni uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho. Umunsi wakiriyeho Imana yaramubwiye ngo nakirya bizagenda gute? yaramubwiye ngo nakirya no gupfa azapfa. Nakirya no kurya azapfa. Uradusomera mu Itangiriro ibice 2 ku murongo wa 16 n'umurongo wa 17. Itangiriro ibice 2 umurongo wa 16 kugera ku murongo wa 17. Aravuga ngo Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Gisele, ndabona aya matsinda yose bose babitoye, siko bimeze? Biragaragara ko basomye Bibiliya, basomye Itangiriro nk'uko twari twabitegetse. Imana iguha umugisha cyane. Reka tugere mu itsinda rya Gadi. Ikibazo kiravuga ngo nuwe munsi Imana yarangijeho kurema, uwo munsi iraweza ndetse iruhukiramo. Umunsi wa karindwi. Reka dusome Itangiriro ibice 2 ku murongo wa 2. Itangiriro ibice 2 ku murongo wa 2. Haravuga ngo ku munsi wa karindwi Imana irangiza imirimo yakoze, iruhuka ku munsi wa karindwi. Imana iguha umugisha. Reka dukomeze. Turi mu itsinda rya Yosefu. Mbere na mbere Imana yaremye iki? Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Reka dusome Itangiriro igice cya 1 ku murongo wa 1. Aravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Imana iguha umugisha cyane. Reka tugere mu itsinda rya Yuda. Ikibazo kirabaza ngo hari ikinaniro Uwiteka se mu gihe cyashizweho ayo magambo yavuzwe n'Uwiteka, ese yabazaga nde? Ndasubiramo. Ese hari ikinanira Uwiteka se mu gihe cyashizweho ayo magambo yavuzwe n'Uwiteka, ese yabazaga nde? Yabazaga Abraham. Reka dusome Itangiriro ku bice 18 ku murongo wa 13 n'umurongo wa 14. Aravuga ngo Uwiteka abaza Abrahamu ati, ni iki gishegeshe Sara? Ni iki gishekeje Sara? Akibaza ati, ni ukuri koko nzabyara nkecuye? Hari ikinaniro Uwiteka se mu gihe cyashyizweho? Iki gihe cy'umwaka nikigaruka nzakugarukaho, Sara abyara umuhungu. Bravo, urakoze cyane. Urakoze cyane Yuda. Niko bimeze, Imana yabazaga Abraham. Reka dukomeze mu itsinda rya Gadi. Imana yaburiye Loti n'umuryango we guhunga Isodomu n'i Gomora, kuko Uwiteka yaragiye kuharimbura uwo muzi, yaragiye kurimbura uwo mudugudu. Imana ibategeka kutareba inyuma. Icyo gihe umugore wa Loti yarahindukiye, yabaye iki? Yabaye inkingi y'umuntu. Yabaye inkingi y'umuntu. Reka dusome Itangiriro ibice 19 ku murongo wa 26. Haravuga ngo ariko muka Loti arakebuka areba inyuma, amukurikiye ahinduka inkingi y'umuntu. Imana ibaha umugisha. Aba bantu ikigaragara bibikiye ijambo ry'Imana mu mitima yabo. Reka dukomeze ku itsinda rya Yosefu. Ninde wavuze aya magambo akurikira ati, Imana irancekeje, abazabyumva bose bazasekana nanjye? Wabivuze Isara.
reka dusome itangiriro 21 ku murongo wa 6. Sara aravuga ati Imana iranshekeje, abazabyumva bose bazasekana nanjye. Imana ibahe umugisha. Reka dukomeze mu itsinda rya Yuda. Igihe Imana yageragezaga Aburahamu imutegeka kwitambira Isaka, igihe bazamukaga bamaze gusiga abagaragu, Aburahamu yikoreza inkwi Isaka yahamagaye se aramubaza ati data, dore umuriro n'inkwi ngibi, ariko umwana w'intama ari he w'igitambo cyo kozwa? Aburahamu yamushubije iki? Yasubije iki Isaka? yaramushubije ati mwana wanjye, Imana iri bwibonere igitambo, umwana w'intama w'igitambo cyo kozwa. Subiramo. yaramubwiye ati mwana wanjye, Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo kozwa. Reka dusome itangiriro 22 ku murongo wa 8. Kugira ngo Pawulo nk'uko abivuze ni nako byanditse mu itangiriro ibice 22 ku murongo wa 8. Aranditse ngo Aburahamu aramusubiza ati mwana wanjye, Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo kozwa. Urakoze cyane. Reka dukomeze mu itsinda rya Gadi. Niki Isaka yakundiraga umuhungu we Esawu? yamukundiraga ko yari umuhigi w'umuhanga kandi yamwigiraga inyama ziryoshye. Urakoze cyane. Reka dusome itangiriro 25 ku murongo wa 28. Haranditse ngo maze Isaka yakundiraga Esawu kuko yajyaga arya ku muhigo we, Rebeka we yakundaga Yakobo. Urakoze cyane. Ngira ngo Jocelyn aya matsinda yose arimo arabitora. Arimo arabitora neza nk'uko tubikeneye kubisubizwa, kandi ikigaragara cyo ni uko basomye itangiriro neza cyane bakaba Imana ibahe umugisha. Reka dukomeze mu itsinda rya Yosefu. Igihe Imana yabonekeraga Yakobo ari i Berisheba ajya i Harani, aryamye yiseguye asinziriye ararota. Yarose iki? Yakobo yarose abona urwego amarayika bazamukaho, abona intebe y'iteka Imana. Subiramo twumve. Yakobo yarose abona intebe y'iteka Imana, abona urwego amarayika bazamukaho. Reka dusome itangiriro 28 ku murongo wa 12. Aravuga ngo ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru, abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho. Imana ibahe umugisha. Reka dukomeze mu itsinda rya Yuda. Ninde muntu wahinduriwe izina akitwa Isirayeli? Niki kidasanzwe yakoze cyatumye ahindurirwa izina akitwa Isirayeli? Ni Yakobo. Imana yise Yakobo kuko yakiranije Imana n'abantu akanesha. Urakoze cyane. Niko bimeze. Itangiriro 32 na 28. 32 ku murongo wa 28. 32 ku murongo wa 28 haranditse ngo aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Imana ibahe umugisha. Reka dukomeze mu itsinda rya Gadi. Igihe bene se wa Yosefu bamujugunyaga mu rwobo, ninde wavuze aya magambo mu bana ba Yakobo? Yabwiye bene se ati kwica mwene data no kuvusha amaraso ye atumarira iki? Nimuze tumugure n'abariya b'Ishimayeli, amaboko yacu ye kumubaho kuko ari mwene data, tukaba akara kamwe. Bene se baramwumvira. Ibyo bintu byavuzwe na Yuda. Reka dusome itangiriro 37 ku murongo wa 26.
haravuga ngo yuda abwira bene se ati kwica mwene data no guhisha amaraso ye byatumarira iki? nimuze tumugure n'abariya b'Ishimayeli amaboko yacu ye kumubaho kuko ari mwene data tukaba akarakamo. Imana iguhe umugisha. Reka dukomeze mu itsinda rya Yosefu. Mu gihe umugore wa Potifari nyirabuja wa Yosefu Yosefu amusaba ko baryamana, Yosefu yamusubije iki? Yosefu yamubwiye ati ni gute nakora icyagize gutyo ngacumura ku Uwiteka Imana yanjye? Reka dusome mu itangiriro ku bice 39 ku murongo wa 7. Itangiriro ibice 39 umurongo wa 7 aravuga ngo hanyuma y'ibyo nyirabuja abenguka Yosefu aramubwira ati turyamane, maze ariyangira abwira nyirabuja ati dore databuja ntagenzura ibyo mubikiye byo mu rugo, ndetse ambikije iby'ubutunzi byose. Muri uru rugo ntawe urundutamo, kandi ntacyo yasize ngo akinyime keretse wowe, kuko uri umugore we. None nabasha nte gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana? Nibyo itsinda rya Yosefu nibyo bashubije. Twari twamubajije uko Yosefu yashubije, ariko njye nahereye ku gice cyo hejuru kuko nibyo yashubije. Urakoze cyane. Reka dukomeze mu itsinda rya Yuda. Igihe Yosefu yabesherwaga na nyirabuja yuko yashatse ko baryamana, nawe bituma shebuja amushyira mu nzu y'imbohe. Amaze kugera mu nzu y'imbohe, Yosefu yashinjwe iki mu nzu y'imbohe? Yosefu yashinzwe kuyobora abantu bo mu nzu y'imbohe, ibintu byose byakorerwagamo. Urakoze cyane. Reka twumve mu itangiriro 39:22. Haravuga ngo uwo murinzi arindisha Yosefu imbohe zose zari muri ya nzu y'imbohe. Ibyo bakoreragamo byose niwe wabikoreshaga. Urakoze cyane. Ndumva nawe yagitoye. Reka dukomeze mu itsinda rya Gadi. Yosefu yari muri gereza, hari abagaragu ba Farawo. Ndasubiramo. Yosefu igihe yari muri gereza, hari abagaragu ba Farawo bamusanze mu nzu y'imbohe, aribo umuhereza wa vino w'umwami wa Egiputa n'umuvuzi w'imitsima. Abo bagaragu barose inzozi mu ijoro rimwe, barota inzozi zitandukanye kandi zifite ubusobanuro butandukanye. Umuhereza wa vino mukuru arotorera Yosefu inzozi, maze Yosefu amusobanurira izo nzozi. Ariko Yosefu nawe hari icyo yamusabye. Ese yamusabye iki Gadi? Yamusabye ko azamwibuka. Yamusabye ko azamwibuka ubwo azabasubira ubwami. Urakoze cyane. Reka dusome mu itangiriro 40:14. Aravuga ngo maze uzanyibuke ubwo uzabona ibyiza, uzangirire neza, ndakwinginze uzamvuge kuri Farawo umpuze muri iyi nzu. Urakoze cyane. Nawe ndumva ari cyo yashubije. Farawo reka tujye ku itsinda rya Yosefu. Nongere kubibutsa yuko buri muntu asigaje ibibazo bine. Farawo amaze kumenyeshwa yuko muri gereza harimo umuhungu w'umuheburayo w'umugurano wabasha gusobanura inzozi yarose, yatumye kuri Yosefu. Bamuhubuza muri gereza mbere atarabonana na Farawo. Niki babanje kumukorera mbere yo kubonana na Farawo? Icyo babanje gukora Yosefu, baramwogoshe bamukuramo umusatsi yari afite ibyaha byinshi, barangira mu mwenda w'igitare mwiza cyane ariko barafaraho. Urakoze cyane. Reka dusome mu itangiriro 41 ku murongo wa 14. Haravuga ngo maze Farawo ahamagaza Yosefu, bamuhubura mu nzu y'imbohe, ariyogoshesha, yambara indi myenda, yinjira aho Farawo ari. Urakoze cyane. Reka tujye ku itsinda rya Yuda. Farawo yabwiye Yosefu ati narose none nawe washobora kuzisobanura. Numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi barose.
yosefu yashubije iki farawo? yaramushubije ngo farawo yabwiye yosefu ati narose none ntawashobora kuzisobanurira. Numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi bakurotoreye. yosefu yashubije iki farawo amaze kumubwira ayo magambo? yaramushubije ati imana niyo yasobanurira farawo by'amahoro, amagambo y'amahoro. Imana iguhe umugisha. Itangiriro 41 umurongo wa 16. haravuga ngo Yego. yosefu asubiza farawo ati sinjye imana, sinjye imana niyo iri busubize farawo amagambo y'amahoro. Imana iguhe umugisha. Ndibaza yuko nawe icyo yashubije cyane. Reka dukomeze mu itsinda rya Gadi. Farawo amaze kubona ariko yosefu ariho umwuka w'Imana, yamuhaye gutwara urugo rw'ibwami kandi abantu bose ko bagomba kumwumvira icyo azategeka, akanamwegurira igihugu cyose cya Egiputa. Farawo amaze gutegeka ibyo, hari ikintu yiyambuye kiriho ikimenyetso acyambika yosefu. Ni iki? Nimba bitari bwami. Itangiriro 41 umurongo wa 42. Ku murongo wa 42 haravuga ngo Yes. farawo yiyambura impeta iriho ikimenyetso yo ku rutoki rwe, ayambika yosefu ku rutoki. Imana iguhe umugisha. Amen. Reka tugere ku itsinda rya yosefu. Igihe inzara yateraga mu gihugu cy'i Kanani, Yakobo yumvise yuko ubuhashi buri mu Egiputa, nuko atuma abana bajya guhahirayo. Ariko hari umwana wiwe yangiye kuko yibwiraga yuko ibyago byamugirirwaho. Uwo ni uwuhe mwana mu bana ba yosefu? Bana ba Yakobo. uwo mwana ni Benjamin. Uwo mwana ni Benjamin. Itangiriro 42 umurongo wa 4. Itangiriro 42 umurongo wa 4 haravuga ngo ariko Benyamini mwene nyina wa yosefu Yakobo ntiyamutumana na bene se, kuko yibwiraga ati ahari yagira ibyago. Urakoze cyane. Reka dukomeze mu itsinda rya Yuda. Bene Israeli bagiye guhahira muri Egiputa. Yosefu amenya bene se, ariko bene se ntibamumenya. Ni iki bakoze cyatumye Yosefu yibuka za nzozi yarose? Bamwikubise imbere baramuramya. Itangiriro 42 umurongo wa 6. Haravuga ngo kandi yosefu niwe wari umutware w'igihugu cya Egiputa, niwe wahahishaga abo muri icyo gihugu bose. Bene se wa yosefu baraza bamwikubita imbere bubaka. Bari umugisha. Reka tujye mu itsinda rya Gadi. Yosefu yasabye bene Israeli niba atari abatasi bazazane n'umuhererezi wasigaranye na se, ariko mbere basubira i Kanani. Basiga umwe nk'ikimenyetso. Ninde wasigaye? Basize Simiyoni. Reka dusome mu Itangiriro 42 umurongo wa 24. Haravuga ngo ku murongo wa 24 Yego. abatera umugongo abasigaho ararira, abagarukaho avugana nabo, abakuramo Simeyoni amubohera mu maso yabo. Urakoze cyane. Urumva nawe yagitoye, ariko abo bantu ikigaragara ikizamini bari bagifite. Oya ntabwo bari bagifite, ahubwo bakoze revision. Imana ibahe umugisha no kuri. Reka hasigaye ibibazo bibiri turi ku musozo. Yosefu na bene se igihe bamuzaniraga mwene nyina Benjamin, bashizwe mu nzu ya Yosefu, yabajije amakuru yabo ndetse na se wabo aracyakoma. Baramusubiza ngo aracyakoma. Barunama bikubita hasi imbere ya Yosefu. Yubura amaso abona Benjamin murumuna we. Yamubwiye iki? Yabwiye Benyamini ati Imana ikugiye neza mwana wanjye. Itangiriro 43 umurongo wa 29. Aravuga ngo yubura amaso abona Benyamini murumuna we. Mwene nyina arababaza ati uwo ni we muhererezi wanyu mwambwiraga?
maze aramubwira ati Imana ikugirire neza mwana wanjye. Imana iwo umugisha. Reka tujye ku itsinda rya Yuda. Igihe Yosefu yirondoreraga bene se, yateye hejuru ararira, ndetse abanyagiputa barabyumva. Yosefu abwira bene se ko ari we Yosefu, ati data aracyariho. Bene se bavuze iki? Aramubwira ngo aracyariho. Baramubwira ngo aracyariho. Itangiriro 45 umurongo wa 3. Haravuga ngo Yosefu abwira bene se ati ndi Yosefu, data aracyariho. Bene se bashaka icyo bamusubiza kirabura. Itsinda rya Yuda riratakaje. Imana ibaha umugisha. Reka dukomeze n'itsinda rya Gadi. Bene se wa Yosefu bavuye muri Egiputa basubiye i Kanani, babwira se Yakobo ko Yosefu akiriho. Yanze kubyemera, ahagarika umutima. Niki cyatorishije umutima ku byo yafashe n'icyemezo cyo kujya kumureba atarakura? nuko yamwohereje intumwa, amwoherereza amafarashi ndetse n'ibindi bintu byagombaga kumwemeza yuko ari we byohereje kandi ari amahoro. Subiramo, ni ikihe kimenyetso cyamwemeje? Yamwohereje intumwa zimwemeza yuko ari we wohereje kandi ari amahoro. Yamwohereje intumwa. Reka dusome twumve. Umurongo wa 27, itangiriro ibice 50. Haravuga ngo bamubwira amagambo yose Yosefu yabatumye. Abonye ya magare Yosefu yohereje kumuhagurutsa, umutima wa se wabo Yakobo urahembuka. Imana ibaha umugisha. Ubwo n'itsinda rya Yuda naryo riratakaje. Rya Gadi naryo riratakaje. Reka dukomeze ku itsinda rya Yosefu. Igihe Yakobo yajyaga kureba umuhungu we muri Egiputa, yageze i Berisheba ahatambira ibitambo Imana ya Isaka. Mw'iryo joro Imana yahamagaye Isirayeli mu iyerekwa rya nijoro, ati Yakobo, Yakobo. Aritaba ati karame. Imana yamubwiye iki? Imana yabwiye Yakobo, yamubwira ngo Yakobo ndi kumwe nawe, ntugire ubwoba, kandi kiriya gihugu kirimo zakiguriramo umugisha, zaburiramo ubwoko ishyanga rigari cyane rikomeye. Imana ibaha umugisha. Itangiriro 46 umurongo wa 3 wa 4. Haravuga ngo iramubwira iti ndi Imana, Imana ya so, ntutinye kumanuka ngo ujye muri Egiputa, kuko ariho nzakugirira ishyanga rikomeye. Ubwanjye nzajyana nawe muri Egiputa, kandi ubwanjye njye uzagukurayo, kandi Yosefu niwe uzahumbya amaso yawe. Niko yasubije Yosefu? Ntabwo yasubije uko byanditse neza hano muri Bibiliya, ariko nicyo gisubizo. Okay, yari mu murongo. Yego. Imana ibaha umugisha. Reka turi mu musozo, twongeye tubaza ikibazo kimwe tugeze ku itsinda rya Yuda. Imyaka Yosefu yaramye n'ingahe? Imyaka Yosefu yaramye Yuda 110. Niko bimeze? Itangiriro ibice 50 umurongo wa 26. Aravuga ngo nuko Yosefu apfa aramye imyaka 110. Nibyo. Imana ibaha umugisha. Tugeze ku itsinda rya Gadi. Ikibazo kiravuga ngo Farawo amaze kurota inzozi za kabiri yakoze iki muri icyo gitondo? Farawo amaze kurota inzozi za kabiri muri icyo gitondo yakoze iki? Muri icyo gitondo yarabyutse n'ubundi ahamagara uwo kumufasha kuzirotora, ariko na minisitiri arabona. Imana ibaha umugisha. Reka dusome mu Itangiriro 41 ku murongo wa 8. Aravuga ngo mu gitondo ahagarika umutima, ahamagaza abakonikoni ba Egiputa bose n'abanyabwenge baho bose,
Farawo abanotorera inzozi ze, nihagira ubasha kuzisobanurira Farawo. Agiye n'ijambo ry'Imana ritubwira muri Zaburi ibice 119 n'umurongo wa 11 aho Dawudi yibikije ijambo ryiwe mu mutima we kugira ngo atazacumura ku Mana. Niki mushobora kubwira abantu badukurikiye kuri uyu munsi mubakangurira kugira ngo basome ijambo ry'Imana? Reka duhere ku itsinda rya Joseph. Murakoze. Icyo nabwira abantu dukurikiye nuko gusoma ijambo ry'Imana ni ubuzima, kandi gusoma ijambo ry'Imana dukura imbaraga. Iyo turebye mu Matayo igice cyaho cya 4 aho Yesu Satani yamugeragezaga, Yesu ashonje yamutsindishije ijambo ry'Imana. Ntabwo umukristo utsinda udasoma ijambo, udafite ijambo muri wowe. Icyo nabifuriza nuko mwagira umwete wo gusoma ijambo, mugasenga, Imana izabashoboza kandi muzatsinda ko muzaba mufite umutsima w'ubugingo, naryo jambo ry'Imana muzabwanya. Murakoze. Imana yo mu ijuru iguha umugisha mu itsinda rya Joseph. Reka twumve itsinda rya Yuda. icyo nashishikarira abakristo, ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana rituyobora mu byo dukora byose, kuko Bibiliya ivuga ngo umuntu ufite ijambo ry'Imana aba afite ubwenge. Iyo ufite ijambo ry'Imana muri wowe uba ufite ubwenge. Iyo usomye ijambo ry'Imana uyoborwa n'Umwuka wera. Iyo usomye ijambo ry'Imana mu buzima bwose nta kintu icyo ari cyo cyose cyakunanira, kuko ijambo ry'Imana niriyo byose, byaba ari mu buzima bw'umubiri ndetse n'ubuzima bw'umwuka. Ijambo ry'Imana ni ikintu gikomeye. Ndabifuza ko mwasoma ijambo ry'Imana mukarikunda, ndetse abamugisha. Imana yo mu ijuru iguha umugisha itsinda rya Yuda. Reka tugere mu itsinda rya Gadi. Murakoze cyane. Icyo nasaba bene data abakristo badukurikiranye nuko igihe cyose ubuzima bwabo bwashingira mu ijambo ry'Imana, kuko biratubwira ngo ngira ngo ni Mose wabwiraga Yosuwa, arambwira ngo ibyanditse muri iki gitabo ntukarurebe kubisoma ku manywa na nijoro. Rero natwe ntabwo dukwiye kurikira kubisoma, kubera ko niba hari impamba tugeza mu gihugu cyo mu turimo kujyamo. Imana ibahereze umugisha. Shalom. Imana yo mu ijuru, Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Urakoze cyane itsinda rya Gadi. Nshimire umugwaneza utwari kumwe kandi nawe wadufashije mu gusubiza bino bibazo. Reka nawe agire icyo abwira abantu badukurikiye. Murakoze cyane. Njyewe icyo navuga na mbere ndabanza gushimira abo twari turi kumwe muri iki kiganiro. By'ukuri twize byinshi ndetse n'undi muntu wese ariga byinshi, ariko icyo nababwira ni uko Yesu ajya kunesha Satani, ajya kumutsinda igihe yari avuye mu masengesho y'iminsi 40 atajya atanywa, yamutsindishije ijambo akamubwira ati haranditswe ngo. Ntabwo yigeze, ni ukuvuga ngo kugira ngo dutsinde ibigeragezo cyangwa ibitunaniza byose biri muri iki gitabo. Icyo nashishikariza buri wese cyangwa se nabwira n'undi wese ni uko muri iki gitabo harimo kunesha, harimo ubutsinzi, harimo byose, harimo kumenya uko warwana n'ibyo bigeragezo, kuko byose biri muri iki gitabo. Rero mwitoze gusoma ijambo ry'Imana, uzabona byinshi. Imana ibahe umugisha. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Twongere dushishikarize urubyiruko, abakozi b'Imana dushobora kubana nabo. Amarembo arafunguye, dutangiye mu itangiriro, ariko tugiye gukomerezaho n'ibindi bitabo bya Mose tukuzageza mu ibyahishuwe. Nicyo twifuza yuko mushobora kuza twaranye tugasoma ijambo ry'Imana. Wifuza kujoyininga muri aya matsinda yatumenyesha, twarangiza tukamushyira muri aya matsinda. Ntabwo ari abangaba gusa, turi benshi kandi tuzakomeza no mu cyumweru gitaha tugera mu gitabo gikurikiyeho. Imana yo mu ijuru ibagire neza. Reka nsabe itsinda rya Gadi ridushyira imbere y'Imana, kandi tubifurije yuko tuzabana namwe mu ubutaha. Turagushimiye se w'umwami wacu Yesu Kristo, tugushimiye yuko wadusigiye urwandiko rutuyobora. Mwami, turakwinginze kugira ngo umwuka wera wawe akomeze kubana natwe, atwigishe, adusobanurire kurushaho, ndetse murengezi muzima anatwemeze, kuko niwe wenyine yemeza imitima yacu. Turakwinginze rero kugira ngo kino kiganiro gifashe imitima ya benshi bari bugikurikirane, kandi murengezi muzima ubwoko bwawe bwongere guhugukira gushaka mu maso hawe. Dawidi yaravuze ngo nabikire ijambo mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Arabaza ngo mbese umusore yakweza inzira yategeka, ngo yashaka kwitondera ibyo yategetse byose.
natwe turakwinginze kugira ngo tubashe kubisoma ndetse mwami mwiza tunabyitondere tubigenderemo nk'uko bidusaba. Uragahora ku ngoma iteka ryose, turagushimiye. Icyubahiro kibi cyawe uyu munsi n'ejo ndetse n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo, amen.